Komera mwana wa. Yego. Amakuru. Amakuru ni meza. Ah, iminsi myinshi. Iminsi myinshi, izabukuru zakujyanye. Zanjyanye mwana wanjye. Oh, gusaza ntabwo ari ugusahura ko. Yewe zanjyanye, noneho muri iyi minsi wo byambereye ibizazane. Wa mwana wanjye we. Nari ndi nicaye ndi ku gasima ndi gufunguza. Maze rukuruba niraza, wagira ngo wari witwa yari yanyweye inkari z'abatwa. Wagira ngo yaresinze inkari z'abatwa. Aranyahuranya. Nese ukuboko niwasize guhari mwana wa. Ayi. Irebere nawe. Ukuboko kwaragiye shyu. Yagutwaye mu ipine ry'imbere mwana wanjye. Nuko nubu igisebe kiracyari ruduhado. Ahandi mwari muri aho se? Ayi, nisonga usa nakuba muke mwana wanjye, ukuboko kwanjye kuragiye. Hanyuma ingofero wayikuye ko ndi kubona ari intanzaniya? Aha, iyi ngiyi wa muntu, nagiye kwa Sarongo ngo ndebe ko yashyiraho akaboko wenda k'intama kugira ngo ndebe ko nafata akabanda umwana. Ubu iyo ngeze ahanyerera mfatisha amenyo nkagera gutya ngo nkareba ko nahamanuka. Hari nkuzaniye impano y'Imana, hari akaboko hariyo njya agasubize. Impano y'Imana ni mu biki? Impano y'Imana agukora rigahita ryaka. Rwose? Kuremaraho amafaranga, uragenda ukamubwira ibyifuzo byawe, akana kano na kano ukagira ngo ni mu ndege. Kuko na kino kiba bikino. Aca gutya, agaca gutya, agaca gutya, akavuga ati ngo nkeneye umugisha gutya, bigahita bihinduka amafaranga. Ushobora kujya uri umutindi nyakujya, ukavaho ufite amavarisi nk'icumi yuzuye amafaranga. Ibyo nta nkurikizi bigira mwana we? Nta nkurikizi bigira. Mwana wanjye, mwana wanjye. Nabonye anasenga ko ahubwo. Mukiri abana ibyo mwabyirengagije kandi ibyo binkozeho. Oya, nabonye anasenga. Ah, imuhira muraho se? Ah, imuhira turaho. Iyo za Kigali? Kigali ibintu birahari. Rero mwana wanjye. Ariko inzara ubu ngubu muri uku kwezi ubu yaradutunze. Ari icy'inzara, inzara yarandeshaka, amasengesho narasenga asanga yose narayasenze, naraye mu giti ndacyurangira mu bushorishori, ngira ati Imana narinjeho none inzira irarangiye, sindaye mu isi, sindaye no mu ijuru, uranyimura ikibi byo kutadurangiza. Imana irandeba iranyihorera. Hari igihe uyiyambaza ukayitabaza ukagira ngo bayirashe muri jenoside. Ugize ngo? Inzara yarandiye. Birakura birakwihorera. Imana irandeba iranyihorera. Ubwo wagira ngo bayirashe muri jenoside. Ibyo ni mbere cyane. Ewe, yewe. Imana muri kise niba ari uko tutagitanga ibyacumi. Nanjye ejo bundi umuntu yaraje yigize umurokore. Araza asanga ngo nicare ahangaha, aratangira ngo niba yaravuze ngo ABCD, ngo moja mbili tatu ine tano. Imana iravuze ngo bagiye kugutera ukuboko ngo niba ari ukwiba. Kwinka. Ngo kwinka. No kuguteho se kwajya. Ah, yewe niba Warangiritse, warangiritse cyane, ntabwo kwaragiye kwajya. Rwose ntawe kwajyaho. Nuko aramwe ngo ntegereze nihanganye ngo ah, ndategereje maye ngo ndebe. Ahubwo tegereza, ahubwo upfe gitwara, ahubwo iminani yawe nyisigarane yose, sibwo se? Nicyo kikuzanye? Tera vuba vuba. Ahubwo impa 200 njye kuba agasuru, ndabona ameze nabi, nari mereye nabi mwana wanjye, kandi nubona nizeye. Ni 200 se. None se ufite agahe mwana nibwo wampa 500 nayemera? 500 nayo nta cyokoza, wenda nazagushakira akawunga muri ino minsi, nabwo nagiye guca. Ubu se ndabaho ne mwana wanjye kurana bareze? Njye nibyo mu kanya nkubwiye, nanjye aho ndi inzara yaraje, inzara yarandesa, shaka isengesho narasenga asanga yose narayasenga, naraye mu giti ngera mu bushorishori, ngati Imana narinjeho none ngo ufungwe, none inzira irarangiye, sindaye mu isi, sindaye no mu ijuru, iranyimira ikibi cyo kitaryirangiritse, irandeba iranyihoreye, inyihoreye nanjye rero nanjye ndayireka. Ubwo kuva icyo gihe nanjye ubwo ndigwariza ukwanjye. None ubwo se njye mana ndabaho ne ko mwana Imana yaciye ukuboko? Ah, humura, ahubwo reka mbegejeje. Noneho unsuriza abo buzukuru. Ndabasuhuza. Ubabwire utarapfuye arapfuye mutamubonye mwoka mugaramwe nkaho. Abana banjye se ndabazana bakurebe. Yeee, usumariye icyo kavuna umuheto.